Inka ntitereta iracugita, uko byitwa mu Kinyarwanda. Oya, cyangwa umugore wayo yitwa insumba, yitwa insumba iyo irimo guteretwa, ntabwo yitwa ingori cyangwa umugore wayo. Ntibavuga yambaye ibisa umukara cyangwa ibisa umutuku. Oya, bavuga yambaye imyenda y'umukara. Muraho neza nshuti bavandimwe z'Abakunda TV, turabaramukije, mugire amahoro y'Imana. Nk'uko mubimenyereye, nitwa Andrew, nje kubaganiriza ku bijyanye n'ururimi n'imwe umuco nyarwanda nk'uko dusanzwe tubiganira. Uyu munsi rero turaganira ku bintu byiciro nka bibiri gusa, ariko muri bavuga ntibavuga bavuga. Hari ukuntu mujya mubona inka, turacyari ku nka nanone. Inka hari ibyo duhuriraho nk'abantu n'inka, ariko si byose. Inka nk'uko mubizi, umuntu ku bantu badahuje ibitsina barateretana. Burya n'umugabo mu rugo atereta umugore kuko aramutegura. Inka rero nayo iratereta, ariko ntabwo byitwa guteta mu Kinyarwanda, nibyo nshaka gusobanura. Inka ntitereta iracugita, uko byitwa mu Kinyarwanda. Hanyuma iyo irenze urwo rwego rero, iyiteretwa ntabwo yitwa umusheri, oya, cyangwa umugore wayo yitwa insumba, yitwa insumba iyo irimo guteretwa, ntabwo yitwa ingori cyangwa umugore wayo. Ntabwo ikora imibonano mpuzabitsina. Imfizi irimya, inka ikima. Bisobanuke neza, imfizi yo irimya, ariko inka yo irima. Inka tuvuga ni imbyeyi, cyangwa ishobora kuba ari inyana y'ishashi igeze igihe cyo kwima. Ubu iyo tuvuze inyana wayijyanye n'umukobwa, iyo tuvuze inka y'imbyeyi ubwo ni nkuko wavuga n'ubundi umugore. Hanyuma yo imfizi ntirangiza nk'uko mujya mubyita ni ukurangiza, ni uko gusa ngenda akunda kubyemeranya namwe, ngiye mbyita gusohora, niko mbizi. Kurangiza n'imvugo menye vuba, ariko yo iravunira, niko byitwa. Imfizi ivunira iyo yimyaga. Hanyuma igitsina cy'inka cyangwa cy'inyana y'ishashi, icyo mwakwita nk'igitsina gore, ntabwo babwita igitsina gore, ahubwo yitwa inda y'amaganga. Iyo iyimije cyangwa ivuniye ikoresha icyo bita inkaka, niko byitwa mu Kinyarwanda. Tugiye mu cya cyiciro kindi rero cya kabiri nanone cyaba ntibavuga bavuga. Ntibavuga yambaye ibisa umukara cyangwa ibisa umutuku cyangwa se ibisa umweru. Oya, bavuga yambaye imyenda y'umukara cyangwa yambaye umutuku, ibitukura, cyangwa yambaye umweru. Ntibavuga ibisa umweru. Murakoze, yari Andrew kuri Bakunda TV. Murakoze cyane, dukomeze tubane umunsi ku wundi, turabakunda cyane.